Nk'abantu mwe, umugabo bita Evariste Neva Ndayishimiye, cyangwa se Perezida Ndayishimiye w'igihugu cy'u Burundi, akomeje guhura n'uruva gusenya, akomeje guhura n'uruva gusenya. Uko yabaze imibare cyangwa se uko yateye imibare byamuhindukanye, ntabwo bikiri guhura. Mu yandi magambo, imibare yanze guhura, imibare yanze guhura. Kandi iyo imibare yanze guhura mu rugamba, birangira uhatakarije. Iyo imibare ubundi imibare yakanga guhura, wenda uri mu kindi kintu kitarimo isasu, kitarimo ku mutekano w'igihugu. Ariko iyo imibare yanze, iyo wateye imibare ukayitera nabi, birimo ku bijyanye n'umutekano w'igihugu, binarimo ku bijyanye no gupfa. Ahangaha bo umubare urahengama kabisa. Sinzi impamvu, sinzi ikindi kintu mba ndi kuvuga muri kucyumva. Ariko si yo gusa imibare yahengamanye, na mugenzi we Tshisekedi yamuhengamanye, nawe yamuhengamanye. Kubera iki? Hari ukuntu bakunda kuvuga ngo gusaba uwo wimye. Uyu mugabo Ramaphosa yagize gutya aramushushanya, aramushukashuka. Ejo bundi yagiyeyo, kumbi Kabila yagezeyo, amusaba intwaro, amusaba n'amasasu, biranga. Abonye byanze, aramubwira ati: "Ariko nubwo bidakunze, uwagushyize ku buyobozi, uwaguhaye ubuyobozi, uwaguhaye intebe ari hano, mugomba kugira gute? Mutegetswe kuganira." Birangira Joseph Kabila Kabange aganiriye na Tshisekedi ku ntebe y'ibiganiro. Uwo yahigaga, uwo yashyizeho kwica, uwo yashyizeho gukorana n'umutwe w'inyeshyamba, uwo yashyizeho kugambanira igihugu, bicarana ku meza baraganira. Ese ubundi ko yaramushyiriyeho impapuro zo kumuhiga n'amafaranga kuzamufata, kuki atahise amufatira ngo ku ntebe y'ibiganiro bari bicaye? Bivuze ngo politike ni politike. Mu yandi magambo, nawe imibare yamuhengamanye. Aba bagabo imibare yombi yabahengamanye. Urebye imibare yanze guhura. Kandi iyo tuvuze ngo imibare yanze guhura, mwabantu mwe, nyine buri imibare iba yanze guhura. Ndaje nkubwira impamvu. Ariko cyane cyane umuntu yanze guhura, biri guhengamana cyane, akaba ari ugiye kubihomberamo cyane kurusha abandi, ni Evariste, perezida w'igihugu cy'u Burundi, kubera ko abaturage be bagiye kubigenderamo n'umujyi usenyuke nta kiwubaka, mu gihe Tshisekedi we bigoye cyane kugira ngo umujyi wa Kinshasa usenyuke. Cyakoze ashobora yabuze, arabura ibice byo muri hano, ibice byarabibura cyane ko bitanamushinzeho, bitanamufasheho. Nyina mama we yaramubwiye ati: "Fata Nord Kivu na Sud Kivu, hwiu, urimbure." Ati: "N'ubundi ntacyo bimaze." Unyumvire, ariko mwumvishe ururasoraso. Njya mvuga ibintu mukavuga. Mwumvishe urwo rurasoraso, mwumvishe ubwo buyobozi buba burahari, mwumvishe aho umuntu aba aturuka, mwumvishe kugira ngo mwumvishe amashereka umuntu aba yaronse, icyo amashereka icyo gishatse gusobanura. Uzi kugira ngo umuntu w'umuntu, mama we wa Tshisekedi, amubwira ngo: "Fata Nord Kivu na Sud Kivu urimbure, bose bapfiremo, bapfiremo." Mwumvishe ayo maraso ya yonse Tshisekedi yonse. None se bundi nyine ibyo ari gukora byose, mu yandi magambo, ibyo ari gukora byose nyine, ibyo ari gukora byose ni ibyo yonse. Kandi mbibutse ko nyina nawe ari muri gavana, ari muri guverinoma. Nyina yamuzanye muri guverinoma. Abantu bese, umuryango wose wa Tshisekedi uri muri guverinoma. Mu yandi magambo, uva izo nama, bivuze ngo hari ibintu Tshisekedi ajya akora yagiriwemo inama nande? Na mama we. Ubwo urumva uwo muntu yatanga inama nzima? Wasanga nubwo twirirwa tuvuga ngo amahanga, amahanga, wasanga ari na nyina uba muri mu mutwe, uri mu bitekerezo bye, amubwira ati: "Kora iki," ati: "Mwana wanjye, bigenze uko, bigenze uko," akamuha nyine ibitekerezo nk'ibyo. Sinzi impamvu mise nsimbukira aho ngaho, ariko nagira ngo mbaransinge byombi, mwumve ukuntu aba bagabo imibare yabahengamanye. Reka twijya ku ncamugongo cyangwa se ku nkuru mbi cyangwa se ku buryo uyu Tshisekedi akomeje na Neva akomeje guhura n'uruva gusenya. Uyu mugabo imibare mubabwira ngo imibare yamuhengamanye. Uyu mugabo yemeye deal yarapanze umubare neza, azi ko ibintu bizagenda neza. Icya mbere, yemeye deal atazi ko intambara izamusanga Bujumbura. Yumvaga ntaho byahera, yumvaga urugamba rutava muri Nord Kivu ngo rumusange Bujumbura, ntibibaho. Mbese yumvaga ari ibintu bidashoboka, ari mission impossible, niko dukunda kuvuga. Ariko nanjye numvaga bidashoboka, so kubabeshya, nanjye numvaga bidashoboka. Numvaga urugamba rutazagera Bujumbura. Numvaga Amakenga ari gukangakanga, asa nk'ubikinira biriya byo kuvuga ngo umuriro ngo wacanye ngo uzawota. Avuga ati no gukangakanga biriya, nawe Makenga baba bamukubise akabura ukuntu avuga nyine, agapfa gukangakanga. Ariko mu by'ukuri tubyitegereje neza, tuza gusanga atari gukangakanga, ahubwo inkuru yagize gute? Inkuru yabaye impamo. Dusanga inkuru yagize gute? Yabaye impamo. Dusanga inkuru yabaye impamo. Ubundi kwanza iyo nkuru tuvuga yabaye impamo gute? Byagenze bite? Neva ukuntu imibare yamuhengamanye, aba yarazi ko bazamutabara. Mbere na mbere, ukuntu imibare yamuhengamanye, yari azi ko urugamba tuzagera ahangaha. Icyo ni icya mbere. Kabiri, yari azi ko ifaranga azarya ifaranga ridafite ingaro. Gatatu, none ifaranga, ingaru koko irahari, koko ingaru yo yabaye nyinshi cyane. Ingabo yabaye nyinshi cyane. Impamvu mvuga ngo imibare yamuhengamanye, uyu mugabo bamwe mu basirikare yumvaga bazamurokora bakamurokora, ubu tuvugana bamaze kujya kuri côté y'umutwe w'inyeshyamba bari guhangana. Mu yandi magambo, abagombaga kumurokora bahise bahinduka baba adui y'abamuhiga. Aba ari ikibazo gikomeye cyane, kandi bakomeye, kandi bazi n'amabanga y'igihugu, kandi bazi n'amabanga ya gisirikare, ibintu bafite amakuru. Mu yandi magambo, ni inkuru ibabaje ikomeye, ni inkuru iteye ubwoba. Uzi guhangana n'umuntu ukuzi neza uko uryama, uzi guhangana n'umuntu uzi igisirikare uko cyubakitse, mwacyubakanye. Ibyo ni muzi ukuntu ari bibi, guhangana n'umuntu uzi ukuntu icyo gisirikare cyubakitse, guhangana uzi. Tujye ku makipe y'umupira w'amaguru. Ubundi ikipe iyo wayitojemo cyangwa ukayikinamo biba byoroshye cyane iyo muhuye waragiye mu yindi kipe. Niyo mpamvu akenshi bakuzana bakagushyira ku mwanya runaka, ugatanga ibitekerezo bakabyumva, kubera ko uba uzi weak z'abakinnyi, uba uzi umukinnyi ukomeye n'umukinnyi woroheje, uba uzi aho ugomba kumenera kuri faible n'aho utagomba kumenera. Niyo mpamvu rero amakuru mfite, ejo bundi mbibabwira nkabwira ati mfite amakuru y'uko hari ingabo zageze muri Bujumbura. Amakuru mfite ni uko zimwe mu ngabo zari zarafashwe amatekwa ku ruhande rwa 23 rwa FDNB arizo zahindukiye. Hari izafashwe amatekwa, hari n'izijyanye. Izo nizo zahindukiye zigaruka zifasha bano bagabo ba Makenga, babereka inzira za Panya, binjira na Bujumbura, ari nabo batumye bano bagabo bagera ku kibuga cy'indege, bigatuma bakuraho ya ma connexion cyangwa se bahakinga ikibuga cy'indege. Iyo nayo ni indi nkuru itari nziza, ni indi strategy cyangwa se n'ubundi buryo bwiza bworoshye bwo kugira gute, bwo gufasha aba bagabo. Sinzi niba icyo kintu muzi kucyumva. Nibwo buryo bworoshye bwo gufasha aba bagabo. Sinzi niba icyo kintu mucyumva neza cyane. None bikaba inkuru mbi n'agahinda n'umubare uhengamye, ukomeje guhengama. Uhengamira nde? Neva, kuko ntabwo arazi ko izi ngabo, kuko kuva urugamba rwatangira abagabo bamaze kwiripotinga mu za Sarambwe no gutoroka urugamba ni benshi, barenga muri za 50. Abamaze kuhagwa bo ni benshi. Abo yari azi ko bazamutabara rero bamaze iminsi bagwa mu rugamba. Reba ejo bundi bajya kurasa, bagashiduka babahakinze, bakirasa, bakarasa abasirikare 55, harimo amajoro n'abakoroneri. Ibyo bintu mubyumva ukuntu bikomeye cyane. Aho ngaho umubare waramupfanye, kuko yari azi ko abasirikare bahaguye bazamutabara, bagatabara igihugu, ndetse bakagerageza no guhagarika urwo rugamba rwari ruje mu gihugu cy'u Burundi. None impamvu mbabwiye ngo imibare yamuhengamanye, ntabwo yari azi ko Wazalendo zizashyikaho zivuga ati turica Umututsi wese uranga muri Uvira, bagatangira no kubishyira mu bikorwa, bagatuma umubare umuhengamana. Izi nyeshyamba zari zavuze ko zitagomba kurasa Bujumbura cyangwa ngo ziyitere, zikaba zije igitaraganya guhagarika urugamba rwo muri Uvira, kandi mu by'ukuri ntabwo rwahagarika urugamba rwo muri Uvira amasasu atageze Bujumbura. Bivuze ngo baraje bahite batakana na Bujumbura. Iki ni ikindi gikomeye cyane, undi mubare mubi cyane, cyangwa se undi kongera bigahengama. Still n'ubundi still biracyari guhengama, kubihengura biragoye. Arimo arashaka kubihengura yohereza Prime Niyongabo ajya gusaba imbabazi ba Makenga, bikanga. Aho byanze, amakuru mfite nuko nta kintu kimwe gize bamutangariza. Amakuru avuga ko banze kumutangariza ikintu n'iki na kimwe. Bavuze ko no matter what, uko byagenda kose, agomba guhama hamwe umuriro yacanye akagira gute, akawota. Sinzi n'ibyo kintu muri kucyumva, sinzi n'ibyo kintu muri kucyumva. Niyo mpamvu mbabwira ngo umubare wamuhengamanye, akomeje guhura n'uruva gusenya ku buryo bukomeye cyane. Abasirikari yari yizeye hano no hari abavuze ngo mu gihe twe twavuze ko amakuru ahari bashobora kuba baje muri 23 b'abasirikare 8 bari basoje amahugurwa mu Burusiya, abandi bakavuga ati ahubwo bacitse bagiye, Uburusiya bugiye kubohereza muri Ukraine, aribwo bujya kwirwanira, bajya kurwanira muri Ukraine. Aho ho nta makuru mbifiteho, njye sinabitindaho. Ndaza kuguma kuri ya nkuru navuze yuko bashobora kuba baje muri M23 kugira ngo baze gukuraho ubuyobozi bwahe, bahinduka adui, baze kurwanya igihugu. Ubundi niyo ngaruka mbi yo kuba warwanya cyangwa se sinzi uko nabivuga, navuga ko ari ingaruka mbi cyane yo kuba ubundi niwe wabiteye kwihakana abasirikare bafashwe ku rugamba ngo sabe. Yabihakaniraga iki, ko n'ubundi byari bizwi ko ingabo z'Uburundi zijya muri Kongo? Yemera ati zafashwe amatekwa, nibyo, akareka kwihagararaho hariya. Rero iyo wihagazeho ukavuga ko ingabo atari izawe bakazigumana, izo ngabo zirababara. Mwarabibonye zikora ama interview, zirababara kuvuga ati gute batwihakana? Bagahita bahinduka ati nimba yatwihakanye. Mu yandi magambo, usubiyeyo murabizi abafunzwe ukuntu bangana, basubiyeyo ngo batsinzwe urugamba, murabizi ukuntu bangana. Rero biragaragara ko nimba aba yabihakanye, igisubizo cyonyine kiba gihari ni icy'uko nimba umusirikare yihakanwe ahita ahinduka adui w'icyo gihugu, ahita nabo bahita bahinduka bajya guhiga kumwivugana cyangwa gukuraho ubuyobozi bubi. Iyi siko bimeze se? Bikaba nka Tshisekedi wabonye ingabo bazitoje neza, arangije azisaba ngo zitangire ngo zihindure imitutu, ngo zirase M23, ngo noneho ngo bazabahemba, ngo n'imishahara yabo iracyahari. Hari aha urumva twibereye kuri Neva, twibereye kuri Neva, ariko nyine tugomba kujya tubihuza. None amakuru mfite muri kano kanya arambwira ko indani ya Bujumbura hacitse igikuba kidasanzwe, ngo hari amakuru arimo atari meza. Bakiriye amakuru ngo ava mu butasi bw'inyeshyamba, avuga ko ngo batanze umunsi ntarengwa Bujumbura igomba kurasirwaho. Iyo niyo nkuru mbi cyane iteye ubwoba yaciye igikuba Bujumbura, ngo batanze amasaha ntarengwa n'igihe ntarengwa ngo Bujumbura na Uvira bigomba kurasirwaho. Mu yandi magambo, kurasa Uvira na Bujumbura, it's the same. Akaba ari inkuru itari nziza n'aka na gato ku ruhande ku impande ku ruhande rwa leta y'u Burundi. Leta ya Kinshasa yo nta bidanje, kuko n'ubundi bavuze ko ngo Nord Kivu na Sud Kivu n'ubundi ngo niyo byarimbuka, nibwo Tshisekedi aba akubitiye hirya no hino, ubona ko wajyaho ntacyo bimubwiye, kuko bigize icyo bimubwiye abaye afite agahinda k'aba baturage yagira yamanika, yavuga ati: "Okay, ndemeye ibiganiro, dutuze, nimba ari kubashyira mu ngabo muze mbashyiremo, nta kibazo." Mbese ibintu akabyoroshya. Ariko biragaragara ko gupfa kw'aba bantu ntacyo bimubwiye, nta n'icyo bimutwaye. Ni ibintu mubonesha amaso yanyu, ni ibintu mubonesha amaso yanyu. Biragaragara ko gupfa kuri we, kuba uko byagenda kose, kuri we ntacyo bimubwiye, ntacyo bimutwaye. Ni ibintu bigaragara, ntabwo ni ibintu bigaragara, ni ibintu murebesha amaso, ni ibintu murebesha amaso. Ni ibintu murebesha amaso. Ni ibintu murebesha amaso. Naho Neva we, ubu kuri iyi nshuro amakuru bakiriye ni mabi. Yakira amakuru igihe Bujumbura iri burasirwe na Uvira, akuye mu butasi. Nanjye ntabwo nzi ngo ni ryari. Ayo ni amakuru yakiriye. Ubundi hari inkuru wakira bikaba ko utari buyakire, hari inkuru wakira ikaguhahamura, hari inkuru wakira ikagutera ubwoba. Ntabwo nakubeshya, hari inkuru wakira ikaguhahamura, ikagutera ubwoba. Ariko uzi kwakira inkuru ivuga ngo isaha iyi nibararasa Bujumbura, isaha iyi niyi Uvira iraza kuraswaho, kandi birafata n'urugo rwawe. Noneho rero iyo Bujumbura noneho ntari buyiraremo, none ubanza atari buze no kujya anayikandagiramo, noneho arayihunga burundu, cyane ko n'ubundi yayihungaga. Noneho kuri iyi nshuro arayihunga burundu pe, si ukubabeshya. Sinzi n'ibyo kintu muri kucyumva, cyamuhamuye, cyamuteye ubwoba. Kandi nawe uri wowe cyagira gute? Cyagutera ubwoba. Nawe uri wowe cyagutera ubwoba, cyaguhamura. Nawe uri wowe cyaguhamura, cyagutera ubwoba. Biteye ubwoba, biteye n'agahinda. Simbizi, ariko amakuru mfite arambwira ko isaha n'isaha, nubwo ntamenya ngo ni ryari n'itariki n'igihe, amakuru arambwira ko isaha n'isaha, kubera mu gitondo hari amakuru mfite yangezeho ko ari abatutsi bagera kuri batatu, bane bongeye kwicwa aha muri Uvira, abandi batwikirwa amazu. Ejo bundi batwikiwe amazu, abandi baricwa, bakomeje no gushimutwa. Ibi byatumye umutwe w'inyeshyamba ufata initiative yo kuza vuba vuba, ndetse n'umujinya udasanzwe. Bavuze ko bagiye kwihimura, ngo bagafata umujyi wa Uvira vuba, ngo hanyuma ngo bakabanza bagaca ku gasuzuguro ngo ka Tshisekedi, niko bavuze. Rero ibi ngibi bishobora kwihutisha ifatwa rya iri raswa isaha n'isaha iyo ari yo yose. Mw'abantu mwabasenga, musengere cyane igihugu cy'u Burundi, kuko njyewe ndeba igihugu cy'u Burundi cyane kurusha Uvira, kuko Uburundi buracucitse kandi harimo inzirakarengane nyinshi zitemerewe kugira ikintu kimwe zivuga, mu gihe zitemerewe kuvuga ko zigeramiwe, zitemerewe kuvuga ibitagenda neza. Haya muri comment: "Tuzakwica, rararara." Ntacyo muzantwara, kandi munanyica n'abandi barahari. Nkeza muzamufunze umunwa w'abantu bose bo kuvuga, habundi muzamunanziza iki? Ntabwo mvuga ibihari. Nese ubu ngubu uri kuvuga ko mugeramiwe? None se niba umutwe nyeshyamba urimo uravuze ngo urajya guhagarikira aho intwaro zibatera ziri, ntabwo ziri Bujumbura? Indege ntizihaguruka ku kibuga cy'indege zigiye kurasa cya Melchior Ndadaye, zigiye kurasa Minembwe na Uvira na hehe na hehe. None se niba haza ntabwo sinemerewe kubivuga? Reba intwaro zitenze aho ngaho zitegereje kurasa Uvira mu gihe umutwe nyeshyamba uhageze, simbivuge? Simvuge ibitari kugenda neza, ko hari ingabo ziri, simbivuge? Ndabuzwa n'icyo kubivuga? Kandi umunyamakuru aho muzamundenganyije, nimumwica muzamundenganyije, nimuntwara muzamundenganyije, kuko ntabwo muzatwara isi yose. Yego nibyo, mu Burundi ntawe wemerewe kubivuga. Ini nazwe Pacifique aravuga ko ntimubizi se nawe, ariko ntabwo aba mu gihugu, yaragiye. Kubera iki? Ntabwo kandi avuga ibihari. Ini nazwe avuga, Pacifique avuga ibihari, natwe tuvuga ibihari. Mwatwihoreye, hatubabariye ko tukavuga, tuvuga ibihari, tuvuga ibihari. So turi abanyamakuru, ntabwo nyine byakunda, kubera ko ntabwo byakunda. Kandi nyine tuvuga amakuru, turi abanyamakuru, tuba tugomba tuvuga ibihari, tuvuga ibivugwa n'ibihari, kandi izo nkuru turazemerewe kuzivuga, turazemerewe kuzivuga. Rero kuba hari ibintu bitari kugenda neza mu gihugu, ntabwo twabura kubivuga kugira ngo bigende neza, bikosoke. Ntabwo turi abavugizi ba guverinoma, siko n'umuvugizi wa guverinoma ibyo atemerewe kubivuga, avuga wenda ibyo guverinoma yamutumye n'ibindi. Ariko nanone kandi tugomba kuvuga inkuru, uretse ko tuvuga izo muri Kongo n'ahe n'ahe hose, no mu Rwanda turazivuga. Ibitagenda neza byose turabivuga. So rero ibyo ni uko bimeze. Ntabwo nshaka kuza gutinda kuri ibyo bintu bitantwarira iminota, ariko icyo mugomba kumenya, mumenye ko Evariste Neva Ndayishimiye akomeje guhura n'uruva gusenya. Imibare yamuhengamanye, imibare yose yapanze, plan zose yapanze zakomeje kuba imfabusa. Uvire urabona ko irageramiwe, isa n'isa iraraswa, kandi birajyana na Bujumbura. Rero niyo mpamvu abantu bari Bujumbura ndetse n'ahandi, mube maso, mube maso. Nongere mbabwire ngo mube maso kurushaho, kandi ni muba maso kurushaho biraza kubafasha, birabatabara. Simvuze ngo muhunge, ariko n'uruhunga wahunga. None se ko n'ubundi abantu bari gufungwa batazi ko bari kubagendekera? Uruhunga n'ubundi wahunga ukigendera, ntabwo mbabeshya. Urucaho n'ubundi wacaho, urugenda n'ubundi wagenda. So, nibyo rero gusa abasirikare bakuru bakomakomeye ndetse hacitse igikuba kidasanzwe cyo kumenya ko isa n'isa isa Bujumbura burasirweho cyangwa se burasweho na Uvira. Rero ngira ngo ibyo ngibyo biraza kuba bikumya kubafasha kubatabara ku buryo anytime ushobora kumva uburyo bwo kwikavaringa. Abari muri Uvira nuko Rurambo ndetse n'ibindi bice nuko bigiye bitandukanye. Icyo dutegereza, tuza gutegereza turebe uko urugamba ruza kugenda ruba rurangira. So amahirwe n'imigisha rero, turagumya dusenga, abasenga musenge cyane. Twizeye ko ino nkuru atari yo, cyangwa se baze kureba ukuntu bayimanaginga, babirangize, babihagarike. So, nibyo rero, ako kare ko gakuru nari mbazaniye muri ya minota yacu mike cyane tuba twihaye, mbabwira ko ubusabe bwa Tshisekedi bwanze muri South Africa. We na Kabila ivumbi baho, ivumbi riratumuka, baraserera, baserera muri South Africa. Ramaphosa urumva asa n'uwagambaniye Tshisekedi, cyangwa se byagoranye. Tshisekedi yatashe arakaye, afite umujinya mu nzuzi ku buryo bukomeye cyane, avuga ko ubu nawe yaba agiye ku ruhande rwa M23 kuko yanze kumuha ibikoresho. Ubwo tugeze turebe rero uko biza kugenda ku mpande zombi, yaba kuri Neva ndetse no ku ruhande rwa Tshisekedi. So mwakoze cyane rero, kambashimire, hanyuma amakuru yacu nakagaruka. Bye bye.